tubahe ikaze abakomeje kubona natwe ibiganiro bitandukanye. Nizere ko mumeze neza cyane aho muri hose mu bice bitandukanye by'isi. Nizere ko ibintu byamaze kugera neza cyane abone muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu Burusiya, muri Canada n'ahandi hantu hose ku isi. Nizere ko mwamaze kugubwa neza n'ibiganiro byacu. Hano imbere yanjye mba ndi kumwe n'umutumirwa w'ako kanya, ariko mbere na mbere nakwaka ari Kebe 250 TV onayini kuri YouTube. Nitwe MCM Kebe. Musore bite? Ni byiza. Amakuru amakuru? Amakuru ni meza cyane. Amazina yawe bakwita nde? Banyita Rwibutso Fabrice. Fabrice, umuntu utakuzi ni muntu ki? Fabrice, mfite ababyeyi banjye mba mu rugo ntabwo ndi ikirara. Nahize wese ngo mfite umugore n'abana bane. Eh, nanone se nta mugore ufite? Ariko nabyo ndabiteganya. Urabiteganya nko mu gihe kingana gute? Nka nyuma y'imyaka cumi n'itanu. Nka nyuma y'imyaka cumi n'itanu. Umugore wawe azaba ameze ate? Umugore wanjye azaba ari mwiza ku buryo nzamubona umutima ugatera uburyo ni umuze. None ubu uri guterera hehe? Ubu uri guterera ibumoso gusa? Ubu uri guterera ahantu hose kubera uburyo nikunda, ariko n'umugore wanjye nzamukunda. Azaba asa ate ugereranyije? Azaba ari mwiza nyine. Igikara, inzobe, imibiri yombi. Azaba ari inzobe kuko ibikara dukunda inzobe. Neza uri igikara? Neza icyo utabona ni iki? Kumva nari kundi. Wabibwiye ni iki kuri igikara? Numva abantu babivuga nanjye kandi nkabibona. Ubibona rero? Ubona nirebera mu ndorerwamo. Ukunda kwirira mu ndorerwamo. Reka tuvuge ngo uzahirwe rwose wa muhungu weza ubonera umugore wumva ushaka. Urateganya ko uzabyara abana bangahe se nubona umugore? Batatu. Kubera iki? Batatu nibo numva nzaba nshoboye. Abenshi bazaba ari iki? Abenshi bazaba ari iki? Abenshi bazaba ari abahungu babiri n'umukobwa. Nubona abakobwa gusa? Ubwo nyine niko Imana izaba yabitegetse. Cyangwa uzagerageza paka n'umuhungu aboneka? Nzabyara batatu gusa, nibe benshi bazaba bane. Reka tuvuge ngo Imana izabe nk'umugisha. Hanyuma umusore ubundi mu buzima busanzwe ukora iki? Ubundi nyine mba mu rugo, ndi umwana wo mu rugo, nkora akazi ko mu rugo. Ariko nyine igitumye nza hano ni uko nyine nje kubagaragariza impano yanjye y'ibanze. Ni byiza cyane. Ubundi impano wumva ufite ni iyihe wifuza kugaragariza abantu badukurikiye? Impano mfite ni ubuhanzi no gukina football. Ukina umupira w'amaguru, warageze ukaza no kuba umuhanzi. Ibyo bintu bihuza gute byose? Nyine ubuhanzi mbukora iyo ndi ahantu hatuje nkumva nshaka gukora ubuhanzi. Ukandika. Uzi no kwandika indirimbo? Hanyuma none umupira w'amaguru ukawukina ryari? Umupira w'amaguru ukina iyo turi ku ishuri tugiye muri break. Urumva se baguhitishijemo ni ikihe kimwe wakora muri ibyo? Muri ibyo ngibyo? Amahirwe yanjye numva ari ku buhanzi, kuko kuba ndi imbere yawe niyo mahirwe yanjye, kandi ntarajya kugaragaza football. Ntacyo ariko nabwo ushobora kuhagera uri kuvuga iby'imikino, ariko ubu ngubu ugiye kuvuga iki? Ibyo kuririmba n'ubuhanzi bwawe, si byo? Impano y'ubuhanzi wayimenye ryari ko uyifite? Nayimenye niga mu wa gatandatu. Waba uri kwiga mu wa kangahe? Mu wa mbere segonderi. Ugeze muri siniya wani? Amahirwe masa. Hanyuma uravuga uti noneho ngomba kuyiteza imbere. Uririmba iyihe njyana? Ndirimba injyana ya rap. Uri umuraperi? Ya. Wabikuye kuri nde? Wabikunda iki? Nabikuye ku muhanzi bita Papa Cyangwa. Uri umufana wa Papa Cyangwa? Niyo ndirimba Papa Cyangwa ikunyura muri muzafite zo? Indirimbo ya Papa Cyangwa inyura bayita Bambe. Bambe. Watukoreraho akantu gatoya twumva? Bambe. Bambe. Kambanze nyine yayihe iririmbwa na Sasha muri Kambanze ari ho meya wanjye. Ntago nzijyana shuma nutanye introducinga ngeri zanshanga ripfata mbona nsakwama nutabyipevera ngeri zangora ntawundi mbwirira dadi mbwirira mami wawe bidatinze umukwe wabo araje yakunze umwana wanyu disibambi iprodi yiwe cyane ntago ajya aca ku ruhande babwire ko ndi kapu ufite do babwire ko n'inshingano z'urugo nk'uwa show yakatiye na misi wa demiri ahunda ntazwi n'aha mu mudugudu babwire ko ngukunda binarenze babwire ko saro y'iwanyu wagera ikirenge ya
Ehe, urakoze cyane musore ko numva papa cyangwa agira ngo niwe ahubwo turi kumwe hangaha. Papa cyangwa ndamukunda n'intrimbo zo ndazikunda. Eh, cyangwa wakunze iyi stira rimba cyangwa wakunze uburyo yambara? Nakunze uburyo ajimba n'uburyo yambara byose. Hanyuma wowe ubwawe none nkawe nka Fabrice ufite indirimbo zingaho wifuza kuba wageze ahagaragara? Niga mu wa gatandatu nakoze indirimbo. Ebyiri ni eya ni zari nyinshi cyane ya corona harimo indirimbo nyinshi ariko nyine nageze aho ndabihagarika kwenda twegereje cya leta ibintu by'umwanzi sindabyibagirwa rimwe na rimwe nkumva si na n'ubwo mbifitemo nkumva nyine narashushanye ngeze mu wa mbere nawe ngiye ndatekereza kongera nkigura muzika nibwo naje kongera nyine nongera kwegura impano yanjye noneho mfite indirimbo imwe gusa yanyiriyeho nayo nibuka reka nubwo ni nawe twanashakaga ahubwo iyo ngiyo kugira ngo tunyurizeho tubanze twumve ubundi izina ry'ubuhanzi ni Killer Boy. Witwa Killer? Killer Boy. Uri umuhungu w'umwicanyi? Yeah. Eh, sawa reka turebe ubica gute se? Nyine mbicira muri rap. Ubicisha imirongo? Yeah. Reka twumve niba byamenye na rimwe. Kirabo, ubu ndi umuriro waka uramutse unkozeho washya nibutse tukiri ku mihanda tukicara ku mitumba biba bitumye nkurya koru nibiba ngombwa nkuhamagare na video koru tukidada ku biraro tumeze nk'abatagira iwacu tugishurashura tugitaratara mu bitaramo by'abandi nubwo n'ubu ngubu tutavuga ko twagezeyo ariko mbere twari to down man niyo ariko nyine hari igitero cya gatatu nshaka kongera nta kibazo nabwo wacyongera umwanya ni wawe wapi ntiyagikora gutyo gusa ugiye kutyandika none se rofure yayo ni iyihe rofure gute ikorasi y'indirimbo ifite ibitero bitatu musore ndumva rwose ibintu by'imirongo wambwa n'uri umwicanye ku bijyanye n'iyo mirongo hanyuma papa cyangwa ni iki kintu wamwisabira noneho papa cyangwa nyine namfasha ubufasha ndashaka kuzamuka ku buryo nzajya nkora video na audio nuko bavuga ngo nakwegere nawe abashe kuba yakuzamura ngere ku rwego nk'uko ageze uti papa cyangwa nagufashe ugire urwego uvaho n'urwo ugeraho yego hanyuma noneho abakunzi b'umuziki wavuga ko bahishe iki mu minsi iri imbere abakunzi b'umuziki abazaba bafana bake ikintu mbahishiye nanjye ninkura nzajya nzamura impano z'abantu bakiri bato nanjye nyine papa cyangwa icyo namusaba ni ukunzamura nanjye nazamuremera nyine ndamutse murenze reka tuvugire papa cyangwa ati nyamuneka dore uyu muhungu araguhanze amaso kugira ngo umufashe nk'uko nawe byakugenekeye musore tugana ku musozo rero reka tugushimire ku kiganiro cyiza duhaye nizere ko utane tugukenera ngo tuzakubone utamusambana cyane dusoze na kapera y'akaririmbo kawe gatoya ashyiraho akantu gatoya kuri ya ndirimbo igitero gito ngira uturirimbire kuri ya mirongo ya Killer Boy, ubu ndi umuriro waka uramutse unkozeho washya nibutse tukiri ku mihanda tukicara ku mitumba biba bitumye nkurya ko biba ngombwa nkuhamagare na video koru tukiri ibirara tukirara ku biraro tumeze nk'abatagira iwacu bamwe bavuga ngo twanze ishuri tugishurashura tugitaratara mu bitaramo by'abandi yesi musore urakoze cyane turagushimiye.